mu minsi ishize ukwezi kuri hafi kwihirika nibwo twabagejejeho inkuru nziza cyane ku bantu benshi bamenye kandi bagakunda Ben Rutabana. Gusa ariko nanone ntabwo ari inkuru yashimishije bose, kuko Ben Rutabana ni umuntu wari ufite abanzi benshi cyane mbere yuko aburirwa irengero. Iyo nkuru rero n'ubundi nayibagejeho kandi ibimenyetso narabiberetse. Uyu munsi rero ndabereka n'ibindi bimenyetso wenda kubifuje ko nabagezaho ibindi bimenyetso cyangwa se nabibereka bishimangira ko Ben Rutabana ari muzima. Amakuru yuko Ben Rutabana ari muzima kandi agiye kugaruka mu Rwanda yemezwa na mushiki we ari we Adeline Rwigara. Benjamin Rutabana nzi ko akundwa n'abantu benshi cyane, n'ukuri ibyo ndabizi kandi nanjye si uko ari musaza wanjye, ariko nanjye natwe abo tuvukana nawe tumufitiye umwihariko. Niba ari uko ari umuhererezi oya, ariko Imana yamutanze afite n'ikintu kidasanzwe muri we. Arahari rero, arahari kandi kugaragara kwe ni vuba. Aho avuga ko Ben Rutabana ari muzima ni nyuma y'uko Ben Rutabana imyaka yari ibaye myinshi yaraburiwe irengero, nta muntu umwe uzi aho aherereye, ndetse umuryango we n'umugore we bari barihebye ku rwego rwo hejuru, aho byarangira rwose banamukoreye ikiriyo, bakora umuhango wo kumushyingura adahari, batazi niba yarapfuye cyangwa se ari muzima. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda cyane cyane nabo babanaga muri RNC babuze ibyo bavuga, batangira n'ubundi gushinja guverinoma y'u Rwanda ko yaba yaramushimuse. Mu by'ukuri ko urupfu rwe niba yarapfuye ari bo rugomba kubazwa, ariko kuba ari muzima byari bisobanuye ibintu byinshi cyane, byari bifite icyo bisobanuye, ndetse ntabwo ari ikintu mu by'ukuri kidasanzwe. Ntabwo ari ikintu gisanzwe. Rero uyu munsi hari amakuru mashya, ari nayo rero nifuza ko twinjiramo mu buryo burambuye, yemeza ibya Ben Rutabana ko ari muzima, kuko aya makuru kuri ubu ngubu anemezwa na Kayumba Nyamwasa ubwe, ndetse n'abandi bose babarizwaga cyangwa se na n'ubu babarizwa muri RNC, kuko ibyo batangiye gutegura bigambiriye n'ubundi kugirira nabi Ben Rutabana nibyo bishimangira ko nabo ubwabo ayo makuru bayafite ko ahari, ndetse ko batifuza ko ahubwo yakabaye yaragarutse. Rero amakuru amwe n'amwe aturuka mu bantu ba hafi ba Ben Rutabana avuga ko Kayumba Nyamwasa yatangiye guhigisha uruhindu Ben Rutabana kugira ngo amenye neza aho ari, ubundi amwivugane, kuko n'ubundi aho Ben Rutabana byavugwaga yuko yaratuye muri iyi minsi mu Bubiligi n'ubundi i Buruseli, ngo muri rumwe mu rugo Ben Rutabana yaratuyemo rwagabweho igitero, aho rwose ngo iyo nzu yinjiwemo n'abantu bitwaje intwaro, kuko ngo barashe urugi bayinjiramo bamenagura ibintu. Gusa ariko Ben Rutabana nibigeze bamusangamo. Ben Rutabana rero birumvikana na wundi mwanzi yari afite cyangwa se afite nabo muri RNC. Rero mu by'ukuri yatangiye guhigwa, kuko Ben Rutabana kuva byavuga yuko agiye kugaruka mu Rwanda, ndetse akaba akomeje kugaragaza imyitwarire yo kugendera kure cyane ababarizwa muri opposition nyarwanda. Ni kimwe mu bintu n'ubundi byabateye ubwoba kuba babanye bwa mbere muri RNC, kuko baravuga bati ubwo ngubwo niba agiye kugaruka mu Rwanda nagiye kudutangaho amakuru agamije kuturangiza. Rero reka tukinjire n'ubundi muri dosiye mu buryo burambuye, kuko hari byinshi rwose ukwiye kumenya n'ibindi bitandukanye n'ubundi kora amakuru yerekeye uburyo RNC ishaka n'ubundi gukuraho ishaka gukuraho Ben Rutabana. Ayo makuru nayo urayakurikirana cyangwa se uyamenye mu buryo burambuye. Niba rero ari ubwa mbere kora n'ubundi kuri subscribe kugira ngo inkuru n'amakuru mashya zijye zikugeraho ku gihe mu buryo bukoroheye. Mu myaka n'ubundi irenga 6 izina rya Ben Rutabana ryabaye kimwe mu byavuzwe cyane mu banyepolitike n'abarwanyaga leta y'u Rwanda bari hanze y'igihugu. Hari abamaze imyaka bavuga ko yapfuye, gusa ariko n'ubundi ikigendanye no kuba yarapfuye cyavuyeho, kuko amakuru yerekeye ubuzima bwe yagiye hanze ni muzima, ntabwo yapfuye. Rero hari abashinjaga leta y'u Rwanda kumushimuta, hari abandi bashinjaga abo bakoranaga muri RNC kumugambanira n'ibindi bitandukanye. Kuri ubu rero amakuru yizewe avugwa nabo mu muryango we yahinduye byose. Aya makuru avuga ko Ben Rutabana akiri muzima, ndetse ko amaze igihe abiburayi mu ibanga rikomeye,
kure y'abo bahoze bakorana muri RNC. Ibi kandi bivugwa ko ibi kandi bivugwa byemezwa na mushiki we Adeline Rwigara, umwe mu bamaze igihe bavuga ko hari byinshi bitavugwaga ku ibura rye. Amakuru rero atugeraho avuga ko Rutabana yaba amaze igihe atuye mu Bubiligi, aho ngo yahinduye ubuzima bwe ndetse akitandukanya burundu n'umurongo wa politike yahozemo. Abazi amateka ye bavuga ko ibi ngibi ari ibintu bikomeye cyane, kuko n'ubundi uyu mugabo yigeze kuba umwe mu bantu ba hafi cyane ya Kayumba Nyamwasa. Hari n'abamufataga nk'umwe mu bantu bake cyane Kayumba yagiriraga icyizere cyo hejuru. Gusa uko imyaka yagiye n'ubundi hita nyuma y'irengero rye, ibintu byagiye bihinduka. Abahoze muri RNC batangiye gushinjanya, bamwe bavuga ko Ben yagambaniwe nabo bakoranaga, abandi bavuga ko yarazi amabanga menshi cyane ku bikorwa by'uyu mutwe, ku buryo n'ubundi hari abantu benshi batifuzaga ko yakongera kuboneka. Kuba rero yarabonetse ntabwo ari inkuru nziza n'ubundi kubabarizwaga muri RNC cyangwa se no kubayibarizwamo ubu ngubu. Uyu munsi rero amakuru mashya avuga ko yaba yarafashe icyemezo cyo kuva muri uwo murongo mu buryo bwa burundu. Amakuru yizewe aturuka mu bantu bamubonye avuga ko mu kwezi kwa kane uyu mwaka Ben Rutabana yagaragaye inshuro zitari nke mu birori bya muzika i Paris mu Bufaransa, ngo muri ibyo birori n'ubundi yahahuriye n'abantu bakoranye umuziki mu myaka yashize mbere y'uko yinjira cyane muri politike n'ibikorwa byo kurwanya leta y'u Rwanda. Wenda ku bantu muzi babarizwaga muri muzika nyarwanda mu myaka ya kera, kuri ubu ngubu basigaye batuye i Paris. Mu by'ukuri birashoboka cyane ko uwo ushobora kuba uzi ashobora kuba yarahuye na Ben Rutabana, cyangwa se afite amakuru y'uko yitabiriye muri bimwe mu birori byabereye i Paris byahuje abahoze bakora umuziki mu Rwanda, ndetse n'abandi baririmbyi n'abandi bahanga mu bigendanye na muzika. Ntabwo ari ibirori bidasanzwe gusa, ariko twavuga ko ariko ni ibirori, birumvikana ni ibirori gusa, ariko nanone ntabwo ari igitaramo wenda cyatumiwemo buri muntu wese ngo abatuye hariya ngo bahure ngo n'ubundi bahurira aho ngaho baje kureba abaririmbyi. Oya, ahubwo ni ibirori byahuje abazi iby'umuziki, abawukozemo nabo ngabo byahuje. Rero Ben Rutabana nawe yari arimo nk'umushyitsi w'imena, ndetse n'umwe mu bantu bazi ibya muzika, yewe wanabyize wanabikozemo igihe kirekire. Rero icyakora nyuma y'ibi byose icyatangaje benshi si uko yagaragaye gusa, ahubwo nuko nta muntu n'umwe n'ubundi uzwi mu barwanya leta y'u Rwanda wabonanye nawe muri ibyo birori. Abari bahari bavuga ko yitwaraga cyane rwose nk'umuntu ushaka gutangira ubuzima bushya, kure y'imirwano ya politike, kure y'umwuka w'ubugambanyi n'amakimbirane amaze imyaka asenya imitwe y'abatavuga rumwe na leta. Hari amakuru rero avuga ko Ben Rutabana yaba kandi yaranatangiye gutegura uburyo yagaruka mu Rwanda, ndetse ngo akaba yiteguye gusaba imbabazi no gutangaza ibyo ari byo byose yaba asabwa n'ubuyobozi, kubona ubundi yatanga amakuru ku bikorwa byabaye muri RNC kuva yatangira kugeza igihe yaburiwe irengero, cyangwa se ku migambi baba bafitiye u Rwanda batigeze bashyira mu bikorwa n'ibindi bitandukanye. Muri make birumvikana ni umutangabuhamya mwiza cyane ku bikorwa bya RNC, yaba ku byo bakoze cyangwa se ku byo kuri ngubu bari gutegura gukora. Rero ikigendanye no kugaruka mu Rwanda, nanone ibingibi byemezwa na mushiki we Adeline Rwigara. Mu by'ukuri niwe wemeza iby'amakuru ko Ben Rutabana afite gahunda yo kugaruka mu Rwanda. Rero ibi nibyo n'ubundi byahise bitera ubwoba abantu benshi bahoze bakorana nawe, kuko niba koko Ben Rutabana yaba agarutse akavuga ibyazi byose, bishobora gufungura dosiye zikomeye cyane, dosiye zirebana n'uburyo RNC yakoraga, abantu bayiteraga inkunga, amakimbirane y'imbere muri uwo mutwe, ibikorwa by'ubutasi, ndetse n'ibivugwa ku irengero rye ubwaryo.
amakuru rero ari kuvugwa ubu ngubu avuga ko umuntu watewe impungenge cyane n'iyi nkuru ari Kayumba Nyamwasa ubwe. Hari amakuru yemeza ko Kayumba yemera ko Ben Rutabana azi ibintu byinshi cyane bishobora gushyira n'ubundi hanze uburyo RNC yakoraga mu ibanga, ndetse bikaba byanateza ibibazo bikomeye bamwe mu bayobozi bayo bahoze ari abanyembaraga. Bamwe bavuga ko ikibazo gikomeye atari uko Ben yabagarutse gusa, ahubwo ko ashobora kugaruka yahindutse ku buryo n'ubundi ashobora no kuvuga ibintu abo bahoze bakorana batigeze batekereza ko byajya hanze. Ni muri urwo rwego rero amakuru amwe avuga ko batangiye ibikorwa byo kumuhiga hasi hejuru. Rero ahangaha niho haturutse inkuru ivuga ko abagabo bakekwaho kuba bakorana n'abantu ba hafi ya Kayumba Nyamwasa baherutse kugaba igitero hafi y'urugo Ben Rutabana yaramazemo iminsi mu Bubiligi. Icyakora ayo makuru avuga ko uwo mugambi utigeze ugerwaho wo kumuhiga cyangwa se kumugirira nabi aho ngaho mu Bubiligi, kuko n'ubundi abo bantu batamusanze aho ngaho batekerezaga ko atuye. Hari abakeka yuko rero Ben yaba yarabeshe aho atuye kugira ngo n'ubundi arusheho kwirinda. Na rwego rwa leta y'Ububiligi mu by'ukuri ruragira icyo rutangaza kuri ayo makuru, ariko birumvikana n'ubundi ibingibi biri gufatwa nk'ubujura bwaba bwabayeho. Ariko igihari ni uko muri biriya bihugu ikintu bita ubujura cyangwa se gupfumura amazu y'abantu ni ikintu mu by'ukuri kitapfa kubaho. Kandi none mu Bubiligi cyane cyane muri Europe icyitwa imbunda ntabwo ari ikintu gitungwa n'ubonetse wese, kuko n'ubundi urugo rwe kugira ngo barwinjiremo barashe urugi. Ariko nanone ikintu kimwe abantu benshi batangiye kwibaza ni iki: ese Ben Rutabana yaba agiye kongera kugaragara nyuma y'imyaka yose yari amaze afatwa nk'uwapfuye? Kandi niba agarutse nta yahe mabanga ashobora kuzana? Wenda reka tuhite twinjira muri iki gice cy'ingenzi cyane, wenda ngusobanurire iby'ingingo. Mu gihe benshi n'ubundi bamenye Ben Rutabana nk'umwe mu bantu bari hafi cyane ya Kayumba Nyamwasa, hari amakuru avuga ko mu myaka ya nyuma mbere y'irengero rye ibintu hagati yabo byari byaramaze guhinduka cyane. Abari hafi y'uyu mutwe wa RNC bavuga ko Ben Rutabana yaramaze igihe atavuga rumwe n'uburyo ibintu byakorwaga imbere muri RNC, cyane cyane ku bijyanye n'icyerekezo cy'uwo mutwe, uburyo amafaranga yakoreshwaga n'imikoranire hagati y'abayobozi bakuru. Hari amakuru avuga ko Ben Rutabana yatangiye n'ubundi kubona ko abantu bamwe bari muri uwo mutwe batari bagihuje intego nk'izo batangiranye. Mu ntangiriro rero bivugwa ko Kayumba Nyamwasa yizeraga cyane Ben Rutabana, yaramwiyegereje ku rwego rwo hejuru, amusangiza ibitekerezo bye, muri make amubwira buri kimwe. Yamwohererezaga kandi inshingano zikomeye, yamwinjizaga mu nama z'ibanga, kandi benshi bamufataga nk'umwe mu bantu bake bashoboraga kugera kuri Kayumba igihe bashakaga ubutumwa bwihariye. Ariko uko imyaka yagiye ihita, amakuru avuga ko Kayumba yatangiye kumugira amakenga. Hari bamwe bavuga ko impamvu nyamukuru yabyo ari uko Ben Rutabana yari amaze gutangira n'ubundi kubaza ibibazo byinshi imbere muri RNC. Ibibazo rero ahanini yabazaga birebana n'uburyo ibikorwa bya gisirikare byategurwaga, abantu bamwe bakekwagaho gukorana n'inzego z'ubutasi, ndetse n'impamvu amakuru menshi y'ibanga yajyaga hanze mu buryo budasobanutse. Ni muri icyo gihe rero kandi bivugwa ko Kayumba yatangiye n'ubundi gukwirakwiza amagambo avuga ko Ben Rutabana ashobora kuba ari maneko w'u Rwanda. Aya makuru ngo yabanje kuvugirwa mu nama z'imbere mu mutwe, nyuma agenda amenyekana no mu bandi banyamuryango. Abari muri RNC icyo gihe rero bavuga ko ibyo byatangaje benshi, kuko Ben Rutabana yari umwe mu bantu n'ubundi bari baragize uruhare rukomeye mu bikorwa by'uwo mutwe no gufungura uwo mutwe. Hari rero n'abavuga ko icyo gihe Ben yatangiye kwiheza buhoro buhoro kubera kubona ko abantu yizeraga batangiye kumufata nk'umuntu uteye ikibazo. Andi makuru avuga ko mbere gato yuko ajya muri Uganda mu rugendo rwe rwa nyuma ruzwi, yari amaze iminsi afite ubwoba bwinshi, ngo yabwiraga inshuti ze za hafi ko yumva n'ubundi hari abantu batakimwifuriza amahoro. Bamwe bavugaga ko hari n'igihe yatangiye gukoresha telefoni zitandukanye no guhindura aho abarizwa kubera gutinya ko ashobora kwicwa.
ikindi rero cyakomeje guteza urujijo ni uburyo Kayumba Nyamwasa yitwaye nyuma y'ibura rye. Mu minsi ya mbere Kayumba ntiyahise n'ubundi agaragaza impungenge zikomeye mu ruhame, ntiyahise kandi ashyiraho igikorwa gikomeye cyo gushakisha Beni, ndetse bamwe mu bahoze muri RNC bavuga ko ibyo byatumye batangira gukeka ko hari byinshi abayobozi bakuru b'uwo mutwe bari bazi. Nyuma rero nibwo igitutu n'ubundi cy'umuryango wa Beni Rutabana cyatangiye kwiyongera. Abarimo Adeline Rwigara n'abandi bo mu muryango we batangiye gusaba igisobanuro ku mugaragaro, ibisobanuro n'ubundi ku bigendanye n'ibura rye. Bashaka n'ubundi kumenya uwateguye urugendo rwa Beni, abo yagombaga guhura nabo, n'abari bazi aho aherereye bwa nyuma. Icyo gihe rero nibwo ibintu n'ubundi byatangiye kurushaho kuba bibi cyane imbere muri RNC. Abayobozi bamwe batangiye gushinjanya ubwabo, uti niwe wabigizemo uruhare, undi ati nawe niwe wabigizemo uruhare. Hari abashinjaga Kayumba n'ubundi guhisha amakuru, abandi bavuga ko hari abantu bo muri uwo mutwe bagize uruhare rutaziguye mu ibura rye. Amakuru mashya rero ari kuvugwa ubu ngubu avuga ko Beni Rutabana ashobora kuba yaraje n'ubundi gusobanukirwa ko abantu bamwe yakoranaga nabo bashoboraga no kumugira nabi. Ni nayo mpamvu rero nk'uko bamwe babivuga yaba yarafashe icyemezo cyo gucika burundu muri uwo murongo wa politike no kubaho mu bwiru igihe kinini. Ariko ikibazo gikomeje kwibazwa ni iki: niba koko Beni Rutabana ari muzima, ninde wamufashije kubura mu maso ya bose imyaka yose? Kandi se niba yarahisemo n'ubundi guceceka imyaka myinshi, niki gituma amakuru y'uko ashobora kugaruka mu Rwanda atangiye gusohoka ubu ngubu? Hari abavuga ko n'ubundi ashobora kuba wenda amaze kubona ko abo bahoze bakorana batakimubonamo inshuti, kandi ko bashaka kumugirira nabi. Kandi ibyo ngibyo mu by'ukuri ni ibintu bigaragarira buri wese, kuko kuba batangiye no kumuhiga aho aherereye mu Bubiligi ni ikimenyetso cy'uko n'ubundi gahunda yerekeye uko yaza mu Rwanda atari ikintu mu by'ukuri bifuza. Kuvuga ngo wenda n'u Rwanda rwaba ruri kumuhiga mu Bubiligi ntibishoboka, kuko n'ubundi witeguye kugaruka mu Rwanda. Ikindi kandi aravuga ati niba hari icyo nakoze nta kibazo, nzagaruka mu Rwanda, amategeko abimanire, ariko nzasarize mu Rwanda, nzagire famiye, nzagire urubyaro, ibintu birushaho kumera neza cyane. Rero iyo usesenguye neza cyane inkuru yose ya Beni Rutabana, hari ikibazo kimwe nanone gikomeje kugaruka mu bitekerezo bya benshi. Ese birashoboka ko Beni atashimuswe? Ese birashoboka ko atapfuye? Ese ahubwo yaba yarahitanye, yaba yaravuze ko ngo yapfuye kugira ngo arokoke? Wenda reka ahangaha nkugaragarize ingingo ku yindi uko byose ubundi byagenze. Yabaye hate muri iyi myaka yose? Yabaye hate? Yihishe gute? Byagenze gute? Mu by'ukuri aya niyo makuru mashya bamwe n'ubundi batangiye kuvuga buhoro buhoro, cyane cyane nyuma y'uko amakuru avuga ko yaba ari muzima atangiye kujya hanze. Abakurikiranye amateka ya Beni Rutabana bavuga ko n'ubundi Beni mbere gato y'uko aburirwa irengero yarageze mu bihe bikomeye cyane. Ku ruhande rumwe abo bakoranaga muri RNC bari bamaze n'ubundi kumushinja kuba maneko w'u Rwanda. By'umwihariko amakuru avuga ko Kayumba Nyamwasa ubwe n'ubundi we yamubonagamo umwanzi ukomeye cyane. Ibi rero byari ibintu bikomeye cyane kuri we, kuko mu mitwe ikora ibikorwa byo mu bwiru cyangwa se ibikorwa bya gisirikare, umuntu ukekwaho ubutasi aba ashobora n'ubundi guhinduka umwanzi mu kanya gato. So rero hari abavuga ko Beni Rutabana n'ubundi yatangiye kubona ko ubuzima bwe buri mu kaga, k'abantu yizeraga batakimwizeye, ko inshuti ze n'ubundi zari ziri kugenda zimwihinduka, kabo aho yanyuraga hose yari amaze kubona ko hari abamukurikiraniraga hafi. Muri make bari barashyizeho n'ingenza. Rero nyuma yo kubona ibi byose yashatse uburyo yaburirwa irengero. Rero iyo ukoze uzisenguye neza, usanga n'ubundi kubura kwa Beni mu by'ukuri kwarakozwe mu buryo bwuzuye ubuhanga, kuko n'ubundi kuri telefone ye ntiyigeze yongera kugaragara. Yacitse mu bantu, inshuti ze, umuryango we, umugore we, abavandimwe be, nta n'umwe mu by'ukuri yongeye kuvugisha. Abura ku mbuga nkoranyambaga. Abantu rero batangira n'ubundi gutekereza ko yaba yarashimuswe. Rero ikigendanye naho yaba yaragiye nyuma yo kuvuga ko yaburiwe irengero kugeza amagingo ya ngaya, mu by'ukuri ntabwo bizwi, ariko hari amakuru avuga ko
ababa bihishe n'ubundi inyuma yo gufasha Ben Rutabana kwihisha no kubaho mu buhungiro mu mutuzo, bishoboka cyane ko bamwe mu bakomeye muri Uganda babigizemo uruhare, kuko yaburiwe irengero akiva Uganda, kandi ibyo ngibyo mu by'ukuri byari bisobanuye ikintu gikomeye cyane. Yagiye muri Uganda ku nshuro ya kabiri, n'ubundi ako kanya ahita aburirwa irengero, niyongera kugaruka mu Rwanda. Niyo mpamvu n'ubundi bamwe bavuga ko Uganda ariyo yabigizemo uruhare. Rero igihe yajyaga muri Uganda hari abo bahuye, abo ngabo rero bahuye birashoboka cyane ko aribo baba baramugiriye inama yo kuvuga uti wowe shaka uburyo waburamo, ubure burundu, ubure famiye yawe uyibagirwe, umuryango wawe uwibagirwe wose, n'umugore wawe umwibagirwe. Niyo mpamvu rero umugore we n'ubundi yagiye mu itangazamakuru avuga ko Ben Rutabana atazi ahari, ndetse ko ashobora kuba n'ubundi yarapfuye. Nabwo rero hahise hatangizwa ikiriyo cyo kumusezero bwa nyuma. Muri make hakorwa ibirori byose bigaragaza ko yaba n'ubundi yarapfuye, bari kumusezeraho bwa nyuma. Kuri ubu ngubu rero Ben Rutabana ibye uko nguko mu by'ukuri niko byifashe. Ikindi kandi gahunda n'ubundi yo kumusezeraho bwa nyuma yarakozwe. Rero mu by'ukuri bisa nkaho ibyakozwe byose byafashe ubusa, kuko aracyari muzima. Rero mu gihe n'ubundi amakuru avuga ko Ben Rutabana ari muzima, ndetse ko Kayumba Nyamwasa mu by'ukuri agomba kumukuraho, mu by'ukuri birumvikana abari kumuhiga ntabari bazi yuko yapfuye bishimiye urupfu rwe. Rero hari bamwe bibaza kuri ubu ngubu uti ubundi niki cyatuma Kayumba Nyamwasa ahigisha uruhindu Ben Rutabana, nayahe makuru Ben Rutabana yaba afite, cyangwa se niki yaba azi gihambaye kuri Kayumba Nyamwasa, ku buryo n'ubundi kuvuga ibyo byose bishobora kumugiraho ingaruka ku mutekano we. Mu by'ukuri abazi uburyo RNC yakoraga bavuga ko Ben Rutabana atari umuntu usanzwe, ntabwo yari umunyamuryango wo hasi, nta nubwo yari umuntu uza rimwe na rimwe mu nama gusa, ahubwo yari umwe mu batari barinjijwe cyane mu bikorwa by'imbere by'uwo mutwe. Yahoraga hafi cyane ya Kayumba, yarazi abantu benshi, yarazi uko ibikorwa bimwe byategurwaga, yarazi amakimbirane yo mu buyobozi, kandi bivugwa ko yarazi n'abantu bamwe bakoranaga n'uyu mutwe mu bihugu bitandukanye. So rero iyo usenguye neza iki kibazo, mu by'ukuri usanga afite amakuru akomeye cyane, kandi ayo makuru uko yashyira hanze ni ibintu bidasanzwe. So rero igihari nuko uyu Ben Rutabana bimwe mu bintu n'ubundi yitezweho gusobanura mu gihe yaba aje mu Rwanda, no gusobanura uko RNC n'ubundi yakoraga imbere, kuvuga abantu bayiteraga inkunga. Icyo ni kimwe mu bintu n'ubundi by'ingenzi cyane. Ashobora kuvuga uti iki gihugu mu by'ukuri cyateraga inkunga RNC Kayumba Nyamwasa, kandi na n'ubu ngubu izo nkunga ziracyariho, ndetse no gusobanura amakimbirane yabayeho, yewe no kuvuga iby'ukuri ku ibura rye, cyane cyane no gusobanura ibikorwa bya Kayumba Nyamwasa ingingo ku yindi, aho atuye neza, aho atuye, aho yahoze atuye, inshuti ze za hafi aho zituye, aho zahoze zituye. Muri make buri detaye yose ishobora kwifashishwa mu iperereza, rishobora n'ubundi gutuma Kayumba Nyamwasa yisanga mu maboko y'ubutabera bw'u Rwanda. Ibyo ngibyo rero ni bimwe mu bintu n'ubundi Kayumba atifuza ko byajya hanze, kuko umutekano we ni kimwe mu bintu n'ubundi yitondera cyane. Ngaho nguko rero igihari nuko Kayumba Nyamwasa adasinziriye, akomeje gukora igishoboka cyose kigamije n'ubundi gukuraho Ben Rutabana, kugira ngo atazashyira hanze amakuru ashobora kumugezayo, ashobora kumuteza ibibazo. Ngaho nguko rero reka dusubikira aha ngaha. Ibya Ben Rutabana nuko nguko byifashe. Nitugira andi makuru arenze kuri aya ngaya tukugejejeho, tuzakumenyesha nta kabuza rwose. Ndagushimiye cyane.